Abana Karame Abana Karame Amakuru Neza Amakuru Neza Mukunda kwiga Yego Mwiga iki Murakoze cyane nimwiya mashyi Abana muraho neza amakuru yanyu ndabona mumeze neza kandi murakeye cyane haba ku maso no ku mubiri ikinyabupfura musanganywe nizere ko muri bukigaragaze n'uyu munsi tugarutse hano mu ishuri tugiye kwiga abamboneyeho n'umwanya mwiza wo kongera gusuhuza abandi badukurikirana batari hano mu ishuri cyane cyane ababa muri diaspora badukurikirana kuri website yacu www.akadomo.amashow.com ndetse n'abandi badukurikira bari mu ngo zabo baba baraduhaye amaflash tukabashyiraho ibyigisho cyangwa se bakaduha ama email yabo tukabashyiriraho tukabohereza ibi byigisho mwese rero mugire ibihe byiza kandi isomo ribabere ryiza nitwa Nsanzimfura Vena nkaba ndi umwarimu wo kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibaye Impamo tugarutse rero tuza kwiga igihekane gishyashya ari cyo kigizwe n'ingombajwi ebyiri ma na ya ma na ya musubiremo ma na ya ni mya subiremo ma na ya ni mya nicyo gihekane tuje kwiga muri aka kanya tugiye gukora imigemo rero iboneka muri iki gihekane twifashishije inyajwi eshanu nyana ini mi nyana uni myu nyana oni myo nyana ani mya nyana eni mye mwumvije ko dufite imigemo itanu iboneka muri iki gihekane ngaho musubiremo nyi myu myo nya nye nyana ini myi nyana uni myu nyana oni myo nyana ani mya nyana eni mye ngo tumaze kubyumva kandi tukabisobanukirwa reka turebe ingero zimwe zibonekamo icyo gihekane nya urugero rwa mbere dufite hano ni imyobo musubiremo imyobo yego murakoze cyane urugero rwa kabiri ni imyungu musubiremo imyungu yego murakoze cyane muri abana beza tugeze ku rugero rwa gatatu imyaka imyaka musubiremo nanone imyaka tugeze ku rundi rugero abakamyi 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 ni izina rusange rihabwa abantu bari gukama cyangwa se bakora umwuga wo gukama tugeze ku rundi rugero imyembe imyembe noneho nyuma y'amagambo reka turebe byibuza interuro imwe yabibonekamo icyo gihekane nya mukamyi afite imyambaro myiza mukamyi ni izina ry'umuntu mukamyi afite imyambaro myiza reka noneho tuvugiye interuro dusome twihuta Mukamyi afite imyambaro myiza. Ngaho tugendane. Mukamyi afite imyambaro myiza. Murakoze cyane, bravo, mwihamashyi. Mugihe rero turi gusoza isomo ryacu ry'uyu munsi ku gihekane cya mya, turongera gusaba abantu badukurikira ahantu aho bari hose n'inzira baba bakoresha zose kugira badukurikirane, cyane cyane abadukurikira kuri www.akadomo.amashow.com. Abari muri diaspora ndetse n'abari mu gihugu cyacu kugira ngo barusheho kutubwira icyo twanoza kugira barusheho kunezerwa
Ikindi turasaba abantu kugira ngo niba ufite abana bagukikije hirya no hino abiga mu wa mbere mu wa kabiri muri primaire yose kugira ngo washaringe ibi byigisho kuko ari ingirakamaro kuri bo. Ntazagira umwana wongera kurangiza primaire atazi gusoma no kwandika. Murakoze, bye bye, mugire ibihe byiza.